Yes, murakoze cyane abakomeje gukurikira ibiganiro byose bitandukanye. This is Chita Magic. Njyewe nitwa Julius Chita William Nitegeka. Mbaha ikaze muri interview uyu munsi turaza ko tuganira n'umwe mu bantu abakina ikinamico hano mu Rwanda. Mbaha ikaze. Chita Magic. Murakoze cyane Julius Chita. Ninde turi kumwe muri aka kanya? Nitwa Emmanuel Sibomana, abenshi banze nka Patrick Omurunana. Patrick Omurunana, watangiye ubundi gukina ryari kinamico? Kinamico nayitangiye yo mu runana, natangiye muri 2012 muri umwaka nibwo natangiye, ariko mbere yaho mu mashuri yisumbuye najyaga nkina za teatre nyine, tugahora muri sale wabikora neza, bagacuda papuro twinshi bakadukubita mu maso tugasandara bakwereka ibyishimo. Hanyuma rero tubwiye uburyo wenda watangiye ikinamishono mu runana muri rusange, ariko si wenda ibintu bijyanye n'ubuhanzi cyangwa si wenda ibyo bihangano wabyinjiyemo, ryari wenda dusangizeho gakeya? Nabyinjiyemo, urumva gukina mu runana natangiye 2012 gukina mu buryo nakwita buri official, ariko n'ubundi navutse nkunda teatre nyinshi. Mfite imyaka 6 nibwo natangiye kujya nkurikirana abantu kuri radio, kuri radio y'igihugu nka Sibomana Atanazi mundamutsa, nge nanjye mbyiyumvamo nubwo nari umwana ntazi ibyo ndimo, ariko naje gukura nisanga muri secondaire nkurikirana ishami ry'indimi. Ndakura ndaza aho ngiye kwiga mu ndizi nyakabanda muri SN, nsanga cyo bita radio system, radio y'abanyeshuri. Mpabwa mu mwanya no bitangiye Ndahimana Samuel wakora The New Times, nawe nanamushimira ko yamfashije. Tuza kujya gusura urwibutso rwa Murambi ruherereye mu Nyamagabe, tugezeyo ngenda nk'umunyamakuru uhagarariye abandi banyeshuri. Icyo gihe hari hagiye baduwaye ne ba chef de classe, ba animateur, ba teachers. Tutaragenda kuri ubwo buzima rwo muri interesting nkuko rwo muri secondaire watugirana muri rusange ubundi. Sibomana Emmanuel uzwi nka Patrick mu ikinamico runana, watangiye ryari ibi bikorwa by'ubuhanzi cyangwa se ni ryari wavuze uti wenda mfashe icyemezo ngiye mu buhanzi ibintu byo ngo wenda abanyeshuri bagucaga intege? Mbo nerumva natangiye kuko guhera 2012 nibwo natangiye ijwi ryanjye rinyura ku maradiyo mpuzamahanga, ku maradiyo yo mu Rwanda, ntangira kwakira amafaranga avuye muri ya mpano yanjye, ibyo benshi bapingaga nanjye rimwe na rimwe nkasa nkugira umutima wo kwisuzugura, ariko nabonye bitangiye kunyinjiza amafaranga none wow, ngomba gushyiramo imbaraga cyane. Hanyuma none turi buze kugenda ku buhanzi bwa cyose na n'ikinamico muri rusange, ariko dusangize ubuzima bwawe busanzwe, background life yawe, ubundi tubwire Sibomana Patrick ni muntu ki, yavutse ryari, yavukiye he? Bo ntago ari Sibomana Patrick, ahubwo ndi Emmanuel Sibomana. Nkaba Patrick ni ry'akazi. Navutse mu gihumbi 1985 mvukira mu Rwanda, ndi umunyarwanda, nkunda u Rwanda, mvukira mu ntara y'Amajyepfo, akarere ka Nyanza, umurenge wa Kigoma, akagari ka Gasoro, gusa kuri ubu ngubu mba mu mujyi wa Kigali. Ndi umwana wa gatatu, nkurikirwa n'abana babiri. Ukurikirwa n'abana babiri. Famiye yawe winjira muri ibi bingi by'ikinamico, ni gute babyakiriye nkabo nka famiye cyangwa se ni he commentaire ibaturukamo? Mu kubitangira iyo bakumva ukina wumvikana kuri radio, ukina cyane cyane nka Rori yanjye mu runana, ni Rori igaragaza ko ndi kirara, ndi umuntu w'ubukora uburaya, ibyo byabwenge. Hari abantu bagifite imyumvire ko ibyo umuntu aba akina muri teatre ari byo, ariko ntabwo ariko kuri. Mu ikinamico tuba twigisha, tuba dutanga ubutumwa, tubwira rwa rubyiruko ruranga rukoresha ibiyobyabwenge rujya mu buraya rwiba ko babivamo, tukabereka ingaruka zishobora kubaviramo, ahubwo tukabasaba ko bakwihana bakajya mu murongo nyawo. Icyo gihe rero urumva nicyo kibazo, hari abantu batekereza ko ibyo umuntu akina muri teatre, aririmba mu ndirimbo, akina muri filime, aribwo buzima nyabuzima babayemo, ntabwo ariko kuri. Kuba abantu bashobora gutekereza ko wenda uburyo ukina mu ikinamico runana cyose na n'ibyo uvuga bihuye n'ubuzima bwawe busanzwe, ku giti cyawe ni iki wumva bivuze kuri wowe? Njyewe bitewe n'uko nzi icyo nshaka, kandi bitewe n'uko nzi icyo nshaka, ibyo ntabwo byanshi intege ko nzi aho mvuye, nzi inzitizi nagiye mpura nazo, nzi naho ngeze, kandi mfite naho nerekeza. Ntabwo nakwita kubavuga none ntiwabuza abavuga kuvuga, ariko nanone abazi ukuri n'abazi reyalite nta kibazo kirimo. Gusa hari abagifite imyumvire y'uko ibyo umuntu akina ariko nanone iyo muhuye ukamusobanura, hari abagenda babyumvana n'uyu munsi we ngo pole sana twari twarakwitiranyije. Nibyo ngibyo rero abantu basanzwe bamukurikira mu ikinamico runana, ari wingiwe niwe Patrick, ni inshuti nkoramutima cyane ya Nizeyimana, ubwo nyine bawumva za nkuru z'inyarurembo zikunda kumugarukaho cyane. Hanyuma noneho tubwire muri rusange, wavuze cyane Sibomana Atanazi. Sibomana Atanazi ni umwe mu bantu uhamya kuwigiraho cyane, kubera iki? Ntabwo navuga ngo niwe muntu nigiraho cyane, kubera ko navuze ko yatumye ninjira
ninjira mu kazi ko mu mwuga wo gukina theatre kucyo gena ari umwana n'afite imyaka 6 kubera ko buriya ibyemezo umuntu afata ari umwana bitandukanye n'ibyo ngeshwa gufata uyu munsi nge nka Sibomana Emmanuel Sibomana Tanazi simuzi nuretse kumwumva nyine ya munde namwumvagamo nk'ifite imyaka 6 sinzi naho ari sindana mubona ubwo ro ahubwo umbaje nda nko muri iyo myaka 6 yamfashije gukunda ikiramico amfasha gukunda itangazamakuru kandi Imana yaramfashije uyu munsi nkora itangazamakuru ndimazemo y'imyaka itari mike theatre nayo nyimazemo y'imyaka itari mike bingereje kuri byinshi nuko rero ngo mu buzima busanzwe baro Romodo ntekeza ko bahora bahinduka kuko yari Romodo wanyinjije mu gukunda iby'ubuhanzi n'ikinamico n'itangazamakuru ariko uyu munsi kubera ko nashyize ubwenge ku gihe ubu ngubu hari andi merekwa nagize kuko ibikorwa byarangira icyo gihe ngifite imyaka 6 uyu munsi ndi mukuru urumva sinzi aho ari tuganire nda ku buzima bwawe wenda busanzwe n'abadukurikiye wenda nabo baze kugira byinshi nda bakomenyaho muri secondaire wize iyi section bo oni jewe nkuko nakubwiye ko ngifite imyaka 6 kubera gukurikira uburyo yakinaga kuri radio y'igihugu bya theatre no mu ndamutsa n'ibindi nk'ibyo ngibyo nifuzaga kuzaba umunyamakuru nkazakina na theatre ariko sinarenze ngo binyura mu zihenzira ndangije amashuri abanza ninjiye muri secondaire ngeze mu mwaka wa 3 w'amashuri yisumbuye cyagiye cyo guhitamo ibigo ama section uzajya kwigamo nifuzaga guhitamo retre ariko ndahashaka ndahabura ariko uko amakuru yangeraga heravuga ko kugira ngo ube umunyamakuru bisaba ko wize retre ariko ndahashaka ndahabura ariko hari handitse ngo literere ntazi literere icyo bivuga ariko literere ngo niko byari byanditse gihe ndashaka retre ndaheba ariko singire n'umutima wo kubanabaza abagenzi banyigo muhanyireke bo nuzama ibyo mbonye bya mate n'ibindi ntumva ariko icyantangaje ko nanone biri mu mugambi w'Imana cyase ari impano yange nasanze natsinze asanga sekisiba mpaye ni ishami ry'indimi nkuko nabyifuzaga niho rero naje kugenda niryo nize narangije mu ishami ry'indimi hanyuma wize hehe secondaire nadusangize ubuzima bwaho hari ibintu wenda biba byaragiye babaho ariko wenda n'abatabizi wenda bazi mu buzima bwa gistari gusa ku giti cya tubwire byibura nk'ibintu nka bibiri cyangwa bitatu wibuka byakubayeho ukiga muri secondaire cyangwa se ndudushya wakoze utazigera wibagirwa bo ntibyoroshye buriya hari abantu babona umuntu agaragara kuri televiziyo bumva amateka y'umuntu kuri radio bakagira ngo yavuye mu ijuru ariko ndagira ngo mbwira abadukurikiye ko twavuye kure ariko nanone turashima Imana ko aho twatangiriye atari ko tumeze uyu munsi icyagutangaza nkigera mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye mvuye primaire ngiye secondaire uzi ibintu ikintu nagiye ntwayemo nagiye ntwaye imyenda muri uzi amashashi bitaga zashashi zabaga zero kalendari z'ubururu ahubwo zari icyatsi kijya ku ni ubururu ni icyatsi si icyatsi ra si icyatsi ni icyatsi zira zabaga zero kalendari iriya shashi iriya niyo rivarisi ya iriya niyo rivarisi yanjye cyangwa se igikapu cyanjye harimo imyenda ingahese udukweto tungahese iyo nagiye ntwayemo ibintu urumva ku bantu bakora byayo byoroshye kuza gapfundura warabiraranye se boye by'ingenzi urumva nk'isabune ya tembo ntago ari kumenya irengero ryayo ikiko bakakitiza bikagenda ariko nyine siko bikimeze ako ni akantu ka mbere tujya mu mwaka akandi kantu wibuka mu mwaka umunsi wa mbere njya muri secondaire mu wa mbere narabwire ntabwo nariye kubera ko ahantu twariraga hari mu kintu kimeze nk'igisaru ukuntu nkabona ko n'abantu bagabagabana ibiryo n'umutubase n'iki nkagira isoni bite nuko nari mvuye mu cyaro cyangwa wariraririraga oya ntabwo icyo gihe se gute se bakora hari ukuntu bijya bibaho nk'abantu nyine baba bavuye nda nko mu miryango wenda isa nkaho yifashije mu kuntu ajya asangwa n'abana ari kuriya mu kabaza kwa nini ntabwo nabikora ntabwo kwari ukwirarira byari isoni nyine z'abana byari isoni ko nge nari mvuye mu cyaro nari umunyacyaro mba ariko nabivuga ntabwo nari umunyamujyi na Kigali nari ntaraye kandagira mu Kigali nayikandagiye mu ndangije umwaka wa 6 secondaire ubwo hari muhe mwaka narangije amashuri yisumbuye 2007 nayikandagiyemo 2008 mu ntangira z'umwaka ikindi kigeze kumbaho nanone ninjira muri cycle superieure kuko hano twajyaga twategaga ubwato twigeze kugenda tuvuye nabaga nturutse mu majyepfo i Nyanza niga mu Ndiza tugatega imodoka igera imuhanga tuva imuhanga tugatega ijya mu ngororero ikomeza hakurya noneho hagati ya ngororero na Nyakabanda harimo Nyabarongo Nyabarongo kugira ngo uhambuke wanyuraga mu bwato noneho tumanuka tugana kuri Nyabarongo barimo batubwira ukuntu ubwato bwaruhamye hakaruhamamo n'umukobwa rugiye gukora ubukwe tugenda dufite ubwoba tugeze muri bwa bwato kuko n'ubwato bw'umuvure n'umujya ndeba agafoto nifotoje icyo gihe nari ntaramenya no kwifotoza
tugeze mu bwato mu hagati muri Nyabarongo ubwato twari turimo bw'umuvure buragonga bugonga umusenyi bugonza umusenyi burahagama duhita dutekereza nkuru baje batubwira ngo ako ni akantu ntakwibagirwe hanyuma uyu munsi ni iki wifuza kuba byibura Sibomana Emmanuel ukina yitwa Patrick mu runana yabo indi byo mukina mu kinamico cyose indi mico itandukanye wenda mutoza abantu yaba ni kinamico mukinira kuri terrain uyu munsi byibura mu myaka 5 ni ihe ntera wifuza kubugezeho cyangwa se wenda urubyiruko ni iki wifuza ko ruzakwigiraho mu myaka 5 iri imbere bo si cyo urubyiruko ruzanyigiraho mu myaka 5 iri imbere ni nacyo bwo rukwiye kunyigiraho uyu munsi urubyiruko icyo narubwira n'ukuba wowe ukagaragara ukuri ntiwirarire ukarangwa n'ubunyangamugayo ubunyangamugayo ugakunda abantu kubera ko cita nagiye nyura mu bibazo bitandukanye ariko nagiye mbona ko ntakize nko kugira neza ntabwo uzumva umuntu wicujije kubera ko yagize neza kandi izo challenge nagiye mpura nazo nagiye ntabarwa n'abantu icyo nabwira abadukurikira rero ni ugukunda abantu ukubaha buri muntu wese nubwo yaba ari umwana uba munsi kiradafite aho kuba uriya nawe ugomba kumwubaha kubera ko ashobora kurangira aho umwanzi ari cyaseka kubera ngo imbere hari umwobo ntugwemo nicyo ngicyo nababwira ubundi agakunda akazi ariko nanone ibyo wakora byose nanone ibyo ukora bidashingiye mu bumana byose bihinduka zero ni nk'aho umuntu ubatse inzu ye ku musenyi eh uvuze ati bidashingiye ku mana waba wubatse ku musenyi cyase ni nk'abyo niyo wanditse mu kirere hanyuma ubwo ngubwo buri uvuze imana mu buzima bwe usanzwe yemera imana ngende umurokore sintinya kubivuga kandi wishimye no kubiwa nitwa umurokore usengera muri hedini nsengera mu barokore ni ku rusengero bita UCC riyobowe n'umushumba Apostle Charles Rwandamura ni hano kicukiro muri niboye niba wemera imana ndetse ukaburi n'umurokore ni iki wishimira cyase ni iki shimira imana uyu munsi bo ndashima imana ko nkiriho nkiri muzima kandi nanone ndashima ko kuba nkiriho hari benshi njye busanzwe muri personally njya iyo numvise nk'umushuti yagize ikibazo agiye mu kwa muganga nyasura abantu kwa muganga iyo ngeze kwa muganga reba abantu bababaye barushye baremerewe mu by'ukuri uyu umunsi ku wundi tuba tuvuga ngo mfite ibibazo ariko iyo ngeze mu ntuza nko mu bitaro ngiye nko gusura nk'umuntu mva mvugana imana warakoze nta kibazo ngifite iyo aba abantu bamenyaga akamaro k'ubuzima bafite nta muntu wazongera gutaka ngo mfite ikibazo ahubwo bakagombye gushima imana kuko uyu munsi waramutse kandi hari abataramutse kandi bari bameze nkawe ikindi nuko dukwiye kubaho mu buryo bwo kwiyoroshya ntugende wiremereza ugize igitangaza kandi uriya nawe urwaye umeze nabi yarameze nkawe ugomba kubaho nk'uzapfejo ukarangwa n'ibindi mu myiza ko nitugera n'imbere y'Imana buri muntu wese azaherekezwa n'imirimo yakoze akiri mwese hanyuma tuve wenda mu buzima bwo kuba wenda uri umunyamakuru cyangwa se ndukina mu ikinamico urunana tugane mu buzima bwawe busanzwe kuva watangira kwinjira muri ibintu bya entertainment cyangwa se mu itangazamakuru cyane cyane kumaze gukora n'ibitangazamakuru bitandukanye ni cyo kintu cyahindutse kuri wowe cyangwa se ni gute tugereranyirize ubwo buzima bwa mbere kwinjira mu itangazamakuru cyangwa se kwinjira n'iyo ikinamico n'uyu munsi ukubayeho nihe bitandukaniye biratandukanye cyane kuko mbere navuga ko mu ndimi z'amahanga naba nari Susan Forme nta makuru mbega nari mfite ntari ya leta y'ukuri nari mfite ariko uyu munsi hari byinshi nasobanukiwe ntari nzi byongeye ngiye ngitangira natangiye kuvugira kuri radio bwa mbere njya kuri mikoro kuryo mvuga abantu bakanyumva hari muri bibiri mwaka 2007 icyo gihe hari imwe mu maradiyo mu ntara y'amajyepfo yankekiriye ndanashimira umuneta bita Eugene Hagabimana yaramfashije nukuvuga ngo namenyereye reality impano yanjye yaratyajwe ikindi binyungurira inshuti nyinshi nanone mu buryo bwo kwifasha ngenda mbona amafaranga nunguka inshuti imenya ahantu hatandukanye no mu mutwe ubumenyi buriyongera ariko nanone sindagera aho nshaka ntabwo ndi igitangaza ndacyafite byinshi byo kwiga umunsi ku wundi mba niga nsoma ni urumva hari byinshi byahindutse hanyuma wenda dusoza wenda ikiganiro turi kugirana hari abantu babadukurikiye mu bice bitandukanye cyane cyane wenda n'abantu nk'abamo muri diaspora babari hanze y'u Rwanda nuhe butumwa wagenera abakunzi b'ikinamico runana ndetse n'abantu wenda bakunda ikinamico nyarwanda cyangwa se nibikorerwa mu Rwanda muri rusange butumwa bwihariye bukuri ku mutima ubutumwa bwihariye nuko barushaho kugumya kudushyigikira kubera ko hari gahunda u Rwanda rufite gukunda ibikorerwa iwacu made in Rwanda ese kuki nimba dukunda ibyo bikorerwa mu Rwanda kuki tutakunda n'umuziki ukorerwa mu Rwanda tugakunda amakinamico ukorerwa mu Rwanda tugakunda indirimbo zikorerwa mu Rwanda byo binababaje aho usanga ugera ahantu ugasanga barimo baricurangira indirimbo z'abanyamahanga kandi no mu Rwanda turashoboye yego hari urwego tutari twageraho ariko se nanone nidutangira kubinenga kunenga urwego bigezeho babagenzi bacu bazakura gute numva icyo nabashishikariza ni gukunda ibyo iwacu tugateza imbere
iby'iwacu ndetse n'abari hanze nabo ikoranabuhanga ryarabyoroheje ubu ngubu bavuga ko isi yabaye umudugudu umwe n'ubwo buri Burayi muri Amerika muri Australia ushaka gukoresha ikoranabuhanga ukareba indirimbo z'abanyarwanda ukazitunga muri mashini yawe haba n'igitekerezo ushaka kubaha ubu ngubu za Instagram zaraje WhatsApp n'izindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye wakoreza umuntu igitekerezo cyawe aho kugira ngo ujye uhora unenga ngo umuziki nyarwanda ngo filime nyarwanda theatre nyarwanda oya reba ibyiza umuntu yakoze niba hari n'ibitagenda neza umukosore binyuze mu kinyarwanda cyiza cy'imfura nk'abasokuruza bacu kera habaga abantu bitaga imfura reka tugushimire cyane murakoze cyane.